Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza kuri wa mudamu uvuye mu mihango ari nko mu kazi cyangwa se arahatabasha koga, ese yasenga atoze cyangwa yareka gusara akazasara ejo cyangwa yaza gusari ageze mu rugo. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Isengesho ni inkingi ya mwamba ku muislamu. Ni igikorwa kidasimburwa n'icyo ari cyo cyose umuyisilamu ategekwa gukora igihe cyose gifite ubwenge, kabone n'ubwo yaba asigaye nta kintu na kimwe gikora ku mubiri we usibye ubwenge gusa. Iyo iswala igeze abategetswe kuyisenga kandi akayisengera igihe nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati inna salata kanat 'ala almu'minina kitaba mawquta. Mukuri isengesho kubemera mana ni yashyizwe ni itegeko ryashyizwe mu gihe kizwi ntakuka, bityo na wa wundi uri ku rugamba wugarijwe n'umwanzi nyagasani yamugeneye uko agomba gusenga, na wa wundi ufite ubwoba wugarijwe n'ibigeragezo nyagasani yamugeneye uko asenga, na wa wundi urwaye utabasha kwinyegambura utari aha urahadashoboka nyagasani yamugeneye uko asenga, na wa wundi uri mu bigeragezo no mu nzitane wabuze amazi cyangwa se wabuze ibyo akoresha kwisukura nyagasani yamugeneye uburyo agomba gusengamo. Ariko ibi byose ubyubahiriza ni wa mwemera mana uzi agaciro k'isengesho rye kandi uzi n'agaciro k'Imana ye ku mutima we. Uyu ni we wubahiriza ibyo ngibyo, ntiyite ku isoni z'umureba cyangwa se ngo yite kuba mukikije cyangwa se ngo agire impungenge zahari n'aba ari kumwe nabo. Uyu nguyu ni we ubasha kubahiriza iryo sengesho. Naho iyo umuntu afitemo ibice bice by'uburyarya muri we akaba atabasha gukora isengesho runaka mureba cyangwa se atabasha kurikorera ahameze ukuntu runaka kugira ngo hatagire umwibazaho, uwo nguwo ntago aba ari muri ba bemeramana bavugwa muri aya. Naho iyo umudamu avuye mu mihango, igihe aviriye mu mihango cyose abagomba guhita atangira gukora amasengesho kuko itegeko riba rihise rimugarukaho, kabone n'ubwo yayivamo mbere y'iminota itanu gusa ko isengesho yari arimo arivamo. Urugero nk'hano mu Rwanda aramutse ayivuyemo nka saa kumi n'imwe na mirongo itanu ni urugero, uyu nguyu aba asabwa kwisukura no gusenga salatul asri kubera ko ibikirimo. Nk'uko nguko aramutse anayivuyemo mbere y'uko izuba rirengaho, wenda urugero umunota umwe cyangwa se ibiri, icyo gihe isengesho rya asri aba ritegetswe. Ni nk'uko nguko aramutse ayivuyemo mbere y'uko umuseke utambika, mbere y'uko izuba rirasa, mu gitondo, wenda urugero nka saa kumi n'ebyiri zuzuye akaba aribwo ayivuyemo. Icyo gihe niba izuba rirasa saa kumi n'ebyiri n'iminota ibiri, icyo gihe niba wavuyemo saa kumi n'ebyiri zuzuye, icyo gihe ategetswe gusenga salatul fajiri. Bityo icyo nshaka kuvuga ni uko uwo mudamu uvuye mu mihango, yaba ari mu kazi, yaba ari ku rugendo, yaba ari mu isoko, yaba ari ahatandukanye, uyu nguyu ategetswe kwisukura no gukora isengesho. Aramutse nta buryo yabonamo bwo kwiyuhagira no kwisukura nk'uko byateganyijwe, icyo gihe iyo ubwo buryo ntabuhari koko, nk'urugero umuntu uri ku rugendo ruri burangire rukerewe. Aha harimo ibice bibiri, harimo kuba isengesho rye ya ari mu rugendo rwemewe gufatanya amasengesho, bityo iryo sengesho rye akaza kurifatanya n'iririkurikiyeho akamaje kwisukura, cyangwa se kuba ari mu isengesho ridafatanywa n'irindi rigiye kuvamo. Urugero kugira ngo byumvikane, nko kuba yaba ari mu rugendo ageze nko mu masaa kumi z'ijoro, ageze nko mu masaa kumi n'imwe z'ijoro, kandi urugendo agiye arimo kujyamo aragera iyo ajya urugero saa mbiri za mu gitondo, bisobanuye ngo salatul fajiri iraba yarangije kuvamo. Uyu nguyu iyo ari mu bihe nk'ibi ngibi aratayamamu yarangiza agakora isengesho. Ni nk'uko nguko aramutse ari ahantu adashobora kubona aho akarabira, cyangwa se kuhabona byamugora cyane ku buryo budasanzwe, uyu nguyu aratayamamu agakora amasengesho ye, hanyuma yaza kugera aho yisanzuye akisukura agakomeza agakora amasengesho, ariko ntakereza isengesho, nta n'iryo areka ngo azarikore ejo, nta n'ubwo kandi avuga ngo aho ndi ntago hashoboka, ntago nshobora kuhakorera isengesho. Wallahu ta'ala a'lam.